menya byinshi ku nkuru yanjye ukuntu event yandokoye muri business ya network marketing. Mbahaye ikaze rero, amazina nitwa Zirikana Joseph. Mbere yuko menya projet ya network marketing, nari nsanzwe nkora ibigendanye no gushushanya cyangwa se ndi artist nkora icyo bita plastic art. Plastic art rero harimo drawings, ceramic and sculpture, cyangwa se ceramic ni ibintu byo gukora ibibumbano, amastati mu bibumba cyangwa ibihangano mu ibumba. Sculpture ni gukora mu bindi bikoresho, igiti n'ibindi bitandukanye. Rero mbere yuko menya network marketing, nta bumenyi na bukeya nari mfite ku kigendanye na business, kuko nta hamwe nari narigeze nkora business iyo ari yose cyangwa se ubucuruzi ubwo ari bwo bwose. Rero 2019 iri kurangira nibwo namenye network marketing business, bitewe nuko icyo gihe nari nsonze business nyine ikindi kintu nakora cyunganira ibiraka mbona muri art. Narayitangiye nubwo wenda byari bigoye, ndayitangira. Gusa mu gutangira kwanjye natangiriye urugendo rwanjye mu buzima bugoye cyane, bitewe nuko hari impamvu nyinshi cyane zishobora kuba inzitizi mu iterambere. Impamvu ya mbere nuko company mbarizwamo ya network marketing ntago yari rakabona ibyangombwa bemerera gukorera mu Rwanda, yari branche yo mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Impamvu ya kabiri, ubumenyi bwari bukeya kuko industry ntago hano mu Rwanda twe tufite abantu bayimenyereye cyangwa se bafite ubumenyi buhagije. Impamvu ya gatatu, nta buhamya bwinshi buhagije bwari buhari ku buryo umuntu yabwifashisha nk'ikizere. Impamvu ya kane ariyo mpamvu navuga ikomeye cyane yasanye naho insubiza inyuma, nuko kubona product byabaye ikibazo gikomeye cyane. Ibaze namenye business ya network marketing mu minsi, nyuma y'iminsi 3 nyimara kuyimenya nari mbonye igishoro cyo gutangira, ariko byansabye amezi 4 kugira ngo ibyo nishyuriye mbibone, product nzibone ndetse no kujya muri systeme ya company mbarizwamo. Byari ibibazo bikomeye cyane, kuko kimwe mu bintu byatumye nza muri network marketing nuko nari nakunze product ku rwego rwambaye cyane. Mama yararwaye umuvuduko w'amaraso akeneye product, ndetse nari nkeneye na business of course. Nta kintu rero nigeze mbona cyamereza motivation kugira ngo nanjye nshishikarize abandi business ya network marketing. Abenshi mu nshuti zanjye narabatumiraga, ariko akaba ari nanjye bacinege, kuko barambazaga batese ibi bintu watuzanyemo biri serious. Kababwira ngo nanjye ndacyari kurera, niba biri serious mwe mwitegure nzababwira. Icyo gihe nabaga mbaciye intege mu buryo ntazi, kuko umuntu ahita abona koko ibyo uri kumuzanamo nta gahunda bifite. Kandi koko nanjye ku mutima wanjye nabonaga nta gahunda bifite. Amezi 4 yose ashize tarabona package, amezi 4 yose ashize tarajya muri systeme. Byari ibibazo bikomeye cyane. Muri ayo mezi 4 rero umusaruro nabonye ni 0. Nyuma yaho gatoya rero nibwo naje kubona product ndetse nyari muri systeme, ariko icyizere cyari cyaratakaye birumvikana. Mvuga ni aba bantu rwose ntago barabo kwizerwa. Icyizere cyagarutse gakeya bitewe nuko product nazihaye umubyeyi wanjye ziramufasha. Icyo gihe naravuze ni wow, noneho basi natangira kubyizera. Nibwo rero natangiye kwitabira training zatangwaga n'aba trainer ba team yacu mbarizwamo. Mu minsi mikeya company iza no kwemerwa mu Rwanda, tugira ikicaro gikuru dufite uyu munsi muri Kigali. Nibwo rero kizere gakeya gatangiye kuboneka. Gusa bitewe nuko abantu banjye b'inshuti zanjye nari nararangije kubabwira business bazi ibyo ndimo ko ari ibintu bitemewe, ko ari ibintu bidafite gahunda, byarangoye cyane kugira ngo mbone umuntu nyizera baze muri business. Kugera ku rwego rwaho nafashe umwanzuro rwose, ndavuga ni network marketing ntago ari business yanjye, mbivuyemo ndabiretse. Niba barandiye amafaranga nibatware, gusa icyo nkuyemo nuko product izo ari sawa, kuko zari zimaze gufasha umubyeyi wanjye. Rero bitewe na challenge nyinshi cyane, ibitutsi abantu bambwira ngo n'umutubuzi,
ndi umutekamutwe, nagiye mu by'abatubuzi, nagiye mu by'abatekamutwe, naretse kariyeri yanjye yo gushushanya kandi nari nyishoboye, nasaze. Namwe murabizi amagambo umuntu ugitangira business ya network marketing abwirwa n'inshuti ze, ushobora kuba nawe uri kubicamo. Ibyo bicantege rero nanjye nabiciyemo, ariko byari bikomeye cyane bitewe n'uko nanjye nabonaga ibyo bari kuvuga koko ari ukuri. Bityo rero naje gufata umwanzuro ndavuga ni iyi business ya network marketing ndayiretse, ndayikarabye. Ariko bitewe n'uko nari mfite umuvandimwe wakomeza kunkurikirana ambwira ati Upline Joseph ngwino muri training, ngwino ari kuntera courage, naramuhamagaye ndamubwira ni sinzongera kuza muri ibyo bintu byanyu, nabonye ko atari ibyanjye rwose, gusa product zo narazikunze cyane, mwe nabonye mubishobora ariko ngewe ntabwo nabishobora. Icyo gihe rero naramuhamagaye muze kumubwira ayo magambo, arangije arambwira ati se nsobanurira, bitewe n'ukuntu nari mfite gahinda kenshi cyane, bitewe n'ukuntu nari ndakaye. Namubwira ni rero reka nze mbikubwire turi kumwe ko kuri telefone ndi kumva utari kubyakira neza. Namusanze rero kuri office, icyo gihe magera kuri office nasanze harimo bari muri presentation cyangwa bari kiri gusobanurira abantu bashyashya. Nkihagera rero nasanze ari we ushinzwe kwakira abaspeaker cyangwa abari kwigisha abandi. Yaransabye ati rero gerageza wihangane gato mbanze nsoze presentation, nindageza ndaza tuganire. Rero yarasoje presentation, nyuma yaho hajyamo Sako arazaranyegera arambwira ati rero uraza kunyihanganira, natumiye abantu benshi cyane ntabwo ndasoza neza, ariko waba wicaye hariya mu kiriya gihande, ninsoza kuganiriza abashuti banjye ndaza kukuvugisha nyuma. Rero nagiye muri icyo gihande yaranyoherejemo, ariko aho ngaho navuga ko ari ubuzima bwanjye bwahindukiye. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko icyo gihande yanyicajemo cyari igihande cy'abantu bari guhana gahunda yo kujya mu kirori cya kampani yacu. Ubwo ntabwo nari mbizi ibyo ari byo, ubwo bari bagabyemo igice kimwe, bakize icyiciro cy'abantu bagiye kubaza ibibazo presentation ikimara kurangira, cyo bita Masako, ndetse ikindi gice ari igice cyo kuba baganira kuri urwo rugendo rwa kujya mu kindi gihugu cy'abaturage cya Uganda, aho kampani yari kwizihiza imyaka 5 imaze muri icyo gihugu cya Uganda. Rero icyo gice icyo nicayemo cy'abantu bari gusobanukirwa ese kujyayo bisaba iki, ibyiza byo kujyayo bimeze bite. Hari umupline udasanzwe rero uzi ikintu cyitwa promoting events cyangwa se kwamamaza ibirori bya kampani, kumvisa abantu ibyiza byo kujya muri event. Icyo gihe rero naricaye aho ngaho ndakurikirana kimwe n'abandi, barasobanura numva ibyiza byo kujya muri event, nanjye bitangiye kunjyamo. Nagize igitekerezo ndavuga nese uwareka kuva muri no business ya network marketing kabanza ngafata urugendo ngajya muri Uganda, byibura yanjye nyitabira ibyo birori ko ndi kumva ari byiza cyane, noneho nyuma yaho kazava muri network marketing, basi ndi kuvuga ko natembere no mu kindi gihugu. Icyo gitekerezo nicyo cyanjemo. Rero umuvandimwe akimara kuganiriza abashuti be, yaje ndeba muri icyo gice nari nicayemo, arambwira ati noneho ngwino twaganira. Akimara kumbwira ngo ngwino twaganira, wibuka ko igitekerezo nari namaze kucyunguka cyuko ngiye kubanza kwitabira ibyo birori, hanyuma nkazaba muri network marketing business nyuma. Icyo gihe rero twaragiye turaganira, ndamubwira ariko ndikumva nagize igitekerezo gishya, ese ko numvise bari abantu bari kuganira ibintu bigendeye no kujya muri Uganda ubiziho? Arangije arambwira ati ndabizi cyane, none se nanjye ndabyemerewe kubasha kuba najya? Arangije arambwira ati wujuje ibisabwa wajyayo. Ndamubaza nese ibisabwa ni ibihe? Arabimbwira. Haburaga ibyumweru 2 byonyine kugira ngo bajyeyo, itariki yo kujya muri Kampala igere. Icyo gihe rero yaransobanuriye, ambwira ibyo bisabwa, transport, logement, ticket, mbese ibintu byose bisabwa muri event kugira ngo nzabimare. Kimara kumbwira numvise ari ibintu bigoye cyane, ariko bite nuko nari nafashe umwanzuro navuze ni ngombe njyeyo no matter what. Byibura nimva no muri network marketing mvuge ko nakuyemo no kujya mu kindi gihugu, basi simvuge ngo nakuyemo product sonyine gusa. Icyo gihe rero
ku maso ye nabonaga atari kunshyigikira neza, ariko nyine nari nafashe umwanzuro wo kuzajyayo bitewe n'uko ibyo bisabwa nawe ntabwo yari akabyuzuza kandi yari yapurani warabonye umusaruro kurusha njyewe. Icyo gihe rero mu byumweru 2 twumvikanye ko ngiye gushaka izo requirements, ibyo bisabwa byose no kwitegura urugendo. Ndagenda nshyiramo imbaraga zikomeye cyane, byari ibintu bigoye cyane kubera ko twasabwaga amafaranga agera mu madolari 70 gutyo, niba mbyibuka neza, amadolari 75 y'amanyarwanda y'amanyamerika. Urumva byageraga mu bihumbi 70 gutyo, 75 by'amafaranga y'u Rwanda, kuko iryo dolari ryari nko ku gihumbi. Icyo gihe rero tukimara muri ibyo byumweru 2 naragiye nshyiramo imbaraga zikomeye cyane, mbona amafaranga ya transport gusa, ndavuga kuva ahangaha i Kigali kugera Kampala no kongera kugaruka 20 by'amanyarwanda. Muri icyo gihe kuva ahangaha i Kigali kugera Kampala byari 10,000 no kugaruka ibindi 10,000. Nabonye transport yonyine, ariko ndavuga ni ko byagenda kose no matter what ngomba kwitabira kino kirori cya company bitewe n'ibyiza ndi kumva birimo. Icyo gihe rero umunsi ugezeho kujyayo, naje kuvumbura ko umuvandimwe nawe atujuje ibisabwa 100%, kuko yari yaraguze amatiketi amwinjiza mu kirori. Urumva itandukaniro rya tiketi na transport. Tiketi ni kwinjiza mu kirori, transport ni transport ikujyana aho hantu. Ubwo rero njye nari mfite transport, we afite tiketi. Icyo gihe rero twaravuze tuti iyi tiketi irimo n'ibyo kurya n'ibyo kunywa byose, none njye reka transport mfite tuyigabane. Ntabwo yari afite transport, afata 10,000 nanjye mfata 10,000 turagenda. Yari risk ikomeye cyane kubera ko twari twiyemeje turi kuvuga ngo ibyo kugaruka tuzabitekereza nyuma. Iyo ni commitment yo ku rwego rwo hejuru. Ubwo rero umunsi warageze, turapakinga kimwe n'abandi, turagenda muri Kampala. Tumaze kugera muri Kampala, niho ibitangaza byabereye, niho ubuzima bwanjye bwahindukiye muri network marketing, niho business ya network marketing yabonye ishusho ngari. Kubera iki? Kubera ko icyo gihe washinze kampani yacu, abagabo 3 bashinze kampani yacu ya network marketing mbarizwamo bari bahari, ndetse n'ikigo dukorana nacyo kitu serving food supplement cyangwa se product ziri naturel cyo muri Amerika. Uwavumbuye izo product nyiri icyo kigo nawe yari ahari. Urumva ikizere nahavanye, ikizere cyo ku rwego rwo hejuru. Hari aba top earners bo muri Philippines, hari aba top earners bo muri Nigeria, Tanzania, Uganda, Kenya, Congo, ibihugu byinshi bitandukanye, Burundi, n'ahangaha of course mu Rwanda. Hari ambiance iri ku rwego rwo hejuru, hari ubuhamya kuri business, abantu bakivinze ibintu bisanzwe kandi bari mu buzima bugoye. Ikintu navanyemo navuze ni niba ibi bintu babikora, nanjye nabishobora kandi cyane, bitewe nuko nari ndi umuntu uri shy, utari sociable, utavuga amagambo menshi cyangwa se udakunda kuganira cyane. Niyo yari imwe mu nzitizi narebagaho ngavuga no business ya network marketing ntabwo ari iyanjye. Icyo gihe rero bitewe no kwatendinga iyo event, nagarutse mfite imbaraga zikomeye cyane. Mu byumweru 2 nyuma yo kuva muri icyo kirori cyo muri event cyo muri Kampala, mu byumweru 2 nahise ngira equipe y'abantu barenga 10. Bitewe n'iki? Noneho nasobanuriraga inshuti zanjye mfite image ngari cyangwa se ishusho ngari ya kampani y'ibyo ndi kubabwira. Mfite icyizere 100% kuri product ndetse no kuri business, ndetse ndi kubabwira ibintu mpagazeho 100%. Icyo gihe rero bitewe no bivuga muri ubwo buryo, niyo cyizere, imbaraga ndi kubivugana, ibyishimo, ibyo byose byatumye ngira abafatanyabikorwa barenga 10 mu byumweru 2 nyuma yo kutuva muri iyo event ya Kampala. Haciyemo amezi 4 rero kimara kuva muri Kampala, nahise mbona iranka rya mbere yitwa Silver Executive, ariko byose byaturutse muri iyo event nitabiriye. Nyuma nza kwakira n'irindi ranka ryitwa Gold Executive,
2021, 2022 rero twagize urundi rugendo rwo kujya muri Kampala nanone dusubirayo. Nasubiranye n'abafatanyabikorwa banjye barenga 30. Icyo gihe timu yanjye yari yaragutse iri kugera mu 1000 abantu, timu maze kugira organisation y'abantu barenga 1000 bankomotseho muri timu yanjye. Hanyuma nyuma yaho tujya muri Kampala bwo byari experience ikomeye cyane, motivation twavanye n'umwe na equipe byaduteye imbaraga ku rwego rwambaye cyane ko nyuma yo kuvayo none nibwo natangiye kwinjiza amafaranga menshi cyane ndetse na equipe yanjye. Kwinjiza amafaranga ari hejuru ya miliyoni atari nyine ndetse n'abafatanyabikorwa banjye. 2023 naje kuhabwa irindi ranka ryitwa International Millionaire Circle Member, aho nari maze gukorera amafaranga menshi cyane ku buryo nshobora kuba umumiliyoneri ku rwego rw'isi yose. Nahagararira kampani nk'umuntu wigije amafaranga ari mu mamiliyoni. Hanyuma nuko rero nagiye nubaka timu, ariko aho ngaho byamvaniyemo n'ishusho yo kuntu nakubaka equipe, strategy yo kubaka equipe, strategy yo gukora business ya network marketing, skills ndetse na testimonies. Ibyo bintu byose rero byatumye nzamuka muri network marketing. Personal development, kwaguka mu mitekerereze, sako hang around n'abantu bafite imitekerereze nyiyawe, abantu bakubwira ati you can do it, bagutera imbaraga mu buzima. Ibyo bintu rero nibyo nakuye muri event. Rero nawe icyo mushishikariza nuko ugomba kugira gute guha agaciro event yateguwe na equipe barizwamo, event yateguwe na company, event yateguwe muri network marketing business. Ujya agaciro event, utumire inshuti zawe, abavandimwe muri event, ndetse utumire n'abafatanyabikorwa bawe bitabire event. Rero ibyo byose byamfashije kuba noneho nanjye nakora event, kuko maze gukora event 3. Buri mwaka nkora event muri timu yanjye ndetse n'abafatanyabikorwa banjye tuyobora na equipe yanjye yitwa Luxurious Team International Network. Uyu mwaka rero tugiye gukora team building cyangwa event ya 4. Twakoze ama event menshi cyane, ariko aya team building niyo nkunda kuvuga cyane bitewe nuko ari yadutera imbaraga ku rwego rwo hejuru. Mu mwaka wa 2026 nanone dufite event idasanzwe nshaka kugutumiramo. Ino event kigamije no kwagura business mu buryo buri international, aho dushaka kwagura business mu gihugu cyo muri Congo, igihugu cyo muri Zambia ndetse n'ibindi bihugu, Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya n'ahandi hose muri East Africa ndetse no muri Africa yose no mu bindi bihugu byo ku isi yose. Rero iyi event izaba ku itariki 29 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Iyi event rero tuzaba dufitemo party ya presentation, tuzaba dufitemo party yo kwishima, party yo kumenyana n'abandi, umuziki, kurya, kunywa n'ibindi byose wakwenjoyingira kuri beach, kuko izabera kuri Tamtam Beach. Ticket ni 10,000 byonyine, ibyo byose ukazabikonsoma, ndetse tuzageramo n'umwanya wa presentation nk'uko mbivuze. Thank you so much. Rero iyo yari inkuru yanjye y'ukuntu natabawe na event muri business ya network marketing. Kora subscribe rero kuri YouTube channel, duhe like, ukande no kukazogera kugira ngo uzajye ukurikirana story z'inspira team yawe, uzajye ukurikirana training, amahugurwa, strategy z'ukuntu abatopana bagiye bagera ku maranka, bagiye bakwigira ku byo wifuza kugeraho. Thank you so much. I love you all.